abayobozi ba Espoir bagakora maguye z'amafuti ku buryo ekipe byarangiye Ferwafa iyohereje mu cyiciro cya gatatu cy'umupira w'amaguru. Ni ibintu mu by'ukuri byabaje cyane. Hano mfite abafana benshi cyane umupira w'amaguru bari ruhande rwanjye, ariko nagira ngo mvugane mbere na mbere n'uwitwa Defao. Uyu nguyu ni president w'abafana b'ikipe ya Espoir. Ngira ngo arimo aravuga Espoir ukabona amarira aramanutse. Ngira ngo hari n'ikintu nsa nko nkumiriye mu kanya gato, numvaga afite ibitekerezo byo kuba mu by'ukuri yatangaza ko yaba urukundo rwa Espoir rwaragabanutse, ariko maze kumuhoza amarira, maze kumuguyaguya no kumugumanya. Defa ekipe ya Espoir mu by'ukuri kumva ko izakina mu cyiciro cya gatatu, ngira ngo uzumbwira ko nimanuka mu cyiciro cya gatatu nk'uko yabihanyanwe itazanakira kuri stade ya hano mu mujyi Kamembe. Aya tuzahereza ahantu biti mururu cyangwa aho bita mwibambiro iriya za Mibirizi niho yakinira, kuko gukinira mu cyiciro cya gatatu Espoir ni ikipe y'agaciro gakomeye, ifite agaciro gakomeye mu mujyi wa Rusizi. Abantu abasore ingumi n'abakecuru bajya baza kureba umupira wa Espoir, wareba ukuntu bishimye ukumva bire gutangaje nawe kumva ngo yagiye mu cyiciro cya gatatu. Ndakurahiye n'uyu munsi wa none bibivuze umuntu wari uri ku meza ari kurya arabireka arabyihorera. Hanyuma se ako gahinda nshegesha amagufwa birasa nko wenda kazarangira, kuko wahoze umbwira ko mufite icyizere cy'uko wenda mu minsi mike bishobora kuzarangira hari amahirwe abonetse yuko wenda mwazagaruka mu cyiciro cya kabiri. Burya ubusa buruta ubusa. Hari icyizere cy'uko hari ibintu wenda byaza kweka mukagaruka mu cyiciro cya kabiri. Hari aho ngewe icyizere cyanjye cyacitse ku buryo numvishe champion mu Rwanda nayireka no kuyireba, kuko ikipe champion ibayeho Espoir itari gukina. Ntabwo nagendeye umupira wo mu Burayi gusa, sinari umupira wo mu Rwanda gufije ngubwe n'ukuri, kuko nkunda Espoir kurusha ibintu byose bibaho. Nubwo haba ari harwo tekereza nk'ubu ngubu ikikwemeza kuko dufite ubukundo gukunda Espoir ijya gukina Kigali tudasabye ubushobozi bundi abakinnyi bagafata amamoto. Twize gufata amamoto nka 20 tujya gukina n'amagaju, bagiye gukina n'amagaju abafana bafata buri mufana afata moto, tujya turabigeze ngo kuri abantu 50. Noneho ngiye bukindiro kimbabaza ni kimwe, Espoir nimba iri mu cyiciro cya kabiri ntitubizi, nimba iri mu cyiciro cya gatatu ntitubizi, kuko nta muyobozi numwe unahamagara abafana ngo hamagara abakunzi ba Espoir ababwire icyo igitekerezo kiriho kigizweho. Niba ihari niba idahari ntitubizi. Nta mukinnyi abandi murabizi ko champion izatangira ejo bundi mu kwa munani ku itariki 15. Birashoboka ko Espoir yazatangira ariko icya kabiri nacyo cyatangira rimwe na n'icyiciro cya mbere. Nge kumva numve ngo bahamagayemo Espoir igiye gukina muri 3e division cyangwa wenda amahirwe ngewe ngende kafite amahirwe ko tuzakina mu cya kabiri. Ariko nta muyobozi, nta muntu numwe uwitwa muri komite, nta buyobozi bw'akarere, kandi murabizi ko ekipe ni ekipe y'akarere ka Rusizi, niwo mutera nkungu mukuru, niyo uvuga niyo tugiye gutuburisha mu nama rusange, itari inama rusange, inama ikorwa Defa impore mama ndabona emotion zazamutse, amarangamutima yazamutse. Gusa umuntu warunyongoreye mu kanya ndi yakara avuga ko ngo wari waramaze no kwiyakira, gusigaye kwikundira ngo APR. Hari amakuru avuga hano mu mujyi wa Kamembe namaze kwiyakira rero ko rwose ngo yikundira APR cyane. Nari namaze kwiyakira igenda afite Espoir, nta kuri nabigenza nakwambara umukara n'umweru ngashyikira APR. Espoir ariko iramutse igarutse abareyo bo barabifuza ko najya mu bareyo, ariko ngewe n'ubundi iyo Espoir itakinye ndra umutuku n'umweru agagufana APR umukara n'umwe. Nyuma ya Sarupongo wavuye muri Reyo akajya muri APR, undi mufana w'igikomerezwa w'imyaka myinshi mu mupira ushobora kwisanga yambaye jezi ya PFC yitwa Defao hano i Rusizi. Tekereza ko agiye muri APR bahita mugira na ambassadeur wa PFC hano mu karere ka Rusizi mu myaka Kamembe. Ntabwo ndabihamya Espoir sindayivaho, kuko n'ubuyobozi butagira kugira icyo bukora. Ngewe ngo nka president w'abafana ba Espoir
ndashaka kwiyambaza ibihugu by'inshuti. Ibihugu by'inshuti ni ukuvuga ni inzego zo hejuru zindi zirebara ibintu birebanye n'umupira hano muri Rusizi. Mu ntara y'Iburengerazuba dufite guverineri, dufite ibaruwa turi gutegura, turashaka kwandikira meya copy pour information tugeze kwa guverineri, noneho n'abanyamakuru namwe tupi dufite akamaro. Hari abantu baraceceka gusa, amafaranga akarere kasohoye ni imisoro y'abaturage. Noneho umuntu ugira gutya byinshi namara kubyisha abaturage ntibagire ikintu batubwira. Ngiye ndi kubikurikirana nka perezida w'abafana, nindangiza abafana bari inyuma yanjye 100%. Mfite ibaruwa izasinyaho abantu 120 b'abafana n'abandi 500 bazasinyaho. Hanyuma abakunzi b'ikipe ya PFC murimo kwitegura imikino ya CAF Champions League, mufite urugamba rukomeye n'ikipe ya Azam yo mu gihugu cya Tanzania. Ariko mbere aho mugomba gukina n'ikipe ya Simba itariki 3 kuri Simba Day. Abafana ba PFC niba mwishimiye abakinnyi APR maze iminsi igura, mumvugire ngo enyanya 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 enyanya. Wow. Ekipe ya PFC ku makuru ngiye kuba hano kuri tere rwose hano turebana no ku munsi w'ejo. APR yatagaje abakinnyi batatu harimo uwitwa Mamadou Lamine Ba, harimo uwitwa Bakide Berenetse kandi ukunda ekipe ya PFC ngaho twibwira. Yewe nitwa Fazil Claude wakiniye Espoir cyane. PFC ndayikunda ariko ikibazo ifite nuko bakinisha abakinyi bashyashya, ndiba bakinisha bakatiramo abandi, kandi twarekiritse abakinyi bashyashya turoko bashoboye. Ariko Fazil, mbere kujya kwibazo reka tujye kubisubizo. Ekipe ya PFC kuva yabaho kuva yashimyaka ibaye 30, PFC n'ubwambere iby'abakinyi benshi bakomeye y'amahanga bahenze, n'ubwambere atanga amafaranga menshi mu kugura abakinyi. Ko ikoze ikintu tigeze gukora amateka yayo ku bakinnyi bahenze kandi baturutse mu makipe azwi. Tujye tureba ibyiza mu bintu byinshi, abanza bonekemo ibyiza. APR ndiri ukora kigaragara abantu ubatera icyotezo ko kugura abakinnyi komeye basi. Kugura abakinnyi bakomeye yewe sinbishidikanya, ariko tuzabareba mu mukino yo hanze. Remezo bundi ugomba baragushije ko bareba ku televiziyo baragushe, kandi ukabona ko iriya kipe bakinira ndabwo ari komeye cyane kongera yibonye ukubyumva ndi ari komeye. Ikibazo barebe ukuntu bagura abakinyi n'abatwese tugahunga ukumva, ariko kugura abakinyi bakatubwira ko ari abakinyi bakomeye. Kandi ejo bundi twategaje igikombe cya burebure kiriya yacyase kafa yacyase kafa twaragitakaje, kandi mu bintu bya burebure dakomeye cyane. Ubwo niura na Zamalek igahura na zira kipe zo mu Barabu bizagenda gute? Nk'umufana wa PFC wowe ekereza ko se APR yabarakoze nk'ikosa mu gusha abatoza ifite uyu munsi bayowe na Darkonovic umunya Serbia, cyangwa se utekereza ko n'umutoza wanyawe ariko atanyirizera abakinnyi abanyamahanga APR yaguze? Ahubwo ikibazo dufite n'umutoza twaguze abakinnyi, ariko umutoza acyari mushya, ntarakina umukino n'umwe wa competition ikomeye wenda nk'izo za Champions League. Ni Sekafa gusa, kandi yageze hejuru cyane. Oya Sekafa ndumvira ko yageze hejuru, kiriya gikombe twagomba kukijyana ko amakipe arimo zira za Yanga nizari zirimo nazo zikomeye za Simba. Urukunyova zira zari zirimo ziraciritse cyane, ni kimwe n'izino za Kiyovu z'abandi. Ariko rero ibaza ukundu twagihushije muri Champions League. Urumva APR izagera he? Urumva mbere na mbere urumva ishobora kuzasezerera Azam yo muri Tanzania? Azam muri Tanzania nakazi ukundu nayibonye nuko twaguze bari abakinyi nakazi gakomeye cyane. Ukiriya Azam narayibonye kundi kina ifite abakinyi baturusha na kure. Ubwo rero ni Imana izadufasha ari. Urakoze cyane Fazil. Urakoze nawe. Ekipe ya Sport Murera Isaro ry'Inyanza nayo n'ubwa mbere yagura abakinnyi ikoresha amafaranga menshi mu mateka yayo. Ntigeze igura abakinnyi ikoresha amafaranga menshi nk'uko bikoze muri impeshyi. Wenda ari keneye abakinnyi benshi kubera ko Rayon Sport champion yarangiye navuga Sanida afite abakinnyi bagera kuri 7 bonyine, ariko guza abakinnyi benshi none biracyagura ba Rutayizamu baturutse muri za Gabon, baturutse mu bihugu bitandukanye. Abakunzi ba Rayon Sport bamurera mumvugire ngo enyanya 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 Murera enyanya Murera. Rayon Sport ifite match uyu munsi, ni match
ifite match igiye gukina n'ikipe ya Muhazi ku isaha 9 n'igice kuri stade ya Kigali Pere. Ni match bise ngo navuga ngo ni inama y'ubukwe kubera ko ni Rayon de umufana wa Rayon Sport umwe naze ambwira mu masegonda 20 yonyine Rayon Sport buryo yiteguye gukina shampiyona nizakina uyu mwaka nyine n'igikombe cy'amahoro. Urabona ifite ahe mahirwe kwitwa neza muri saison. Vuga biruta cyane. Ndazimara nitwa Ndayishimiye Egide AKS Diki Sorozoranda Forozowiski umutare udahigwana w'umureyo. Ndazira mfite umwana bita Bakayoko. Mfite ngiya mfite abakinnyi bakomeye nkagira n'abafite experience nka Haruna Niyonzima. Nkaba mfite kabiri ka mbere mu gihugu. Fitina Ombarenga Ombabebe. Asante murakoze cyane. Kwizirangira ngo murabyumva ambiance iri hano i Rusizi. Abafana ba Rayon Sport ni benshi, aba PFC ni benshi, abafana ba Espoir ni benshi n'abandi makipe atandukanye. Ngira ngo murumva ko ibintu birari. Ariko hari umufana ndimo ndumva inyuma ufana Mukura. Ndimo ndamwumva ufana Mukura se. Namwumvise. Ufana Mukura koko? Mevese Mukura bwitero Sport y'Ubazima. Bari muniganye. Uramwemera? Ni umutoza wa mbere muri iki gihugu. Muri dore impamvu Mukura niwe yatunze abatoza bakomeye. Amakuru ashobora kwerekeza muri Musanze mu gihe kiri imbere. Musanze ntabwo yakora natebyaga. Kwizigira. Yes. Ana makipe arakundwa. Cyane. Baramwemera cyane afana wa Mukura.